Ndabasuhuje cyane kandi mbahaye ikaze kuri YouTube channel yacu ya Mazarex. Muri aka kanya nongeye kubereka uko tubikuza Pi. Ni ukuvuga ngo Pi yatangiye kubikuzwa mu minsi yashize, nkeka ko wenda buri muntu wayiminingaga yaba yarabibonye, ariko ubu hasigaye nk'amasaha make cyane kubikuza bikaba birarangiye. Hari igihe ushobora gusanga aya makuru warayabuze. Ubwo rero aho uboneye ino videwo kandi ukaba uzi ko wakoze ino mining ya Pi, byaba byiza uhise ubikuza hakiri kare rwose, ukabikuza ubundi tugategereza tukareba, kuko izajya ku ma exchange menshi cyane, menshi ashoboka. Nihuse rero kugira ngo ntagutindira, amasaha akaza kuva anagufata utabikuje, uraza kuza hano hasi handitse airdrop. Ubwo ngiye kukwereka uko tubikura, nibyo twinjiyemo. Noneho numara kujya hano barahita bakwereka Pi ufite. Urabona ko bampaye duke cyane, nari mfite miliyoni zirenga 17, ariko dore bampaye tuno 68, nawe ubwo ufite izo baguhaye. Noneho uraza bakanakwereka izo ufite, ariko wowe urahita uza hano hasi handitse "choose exchange" mu iri bara ry'umuhondo, uba ariho ukanda. Numara kuhakanda barakwereka exchange nyinshi cyane: hari Bybit, hari Gate.io, hari MEXC, hari WEEX, hari BingX, hakaza, urabona ko bafite exchange nyinshi cyane. Iyi ngiyi bakaza ari banki BitMart, hakaza n'iyi ngiyi yo hasi bita XT, murayizi, na CoinW. Ubwo izi ni exchange nyinshi cyane, wowe ushobora kuba wahitamo iyo ushaka. Ni ukuvuga ngo iyo bimeze gutya rero, wowe uraza guhitamo iyo ushaka. Reka njyewe mpitemo iyi ngiyi bita BingX, njye ndahitamo iyi ya BingX. Ni ukuvuga ngo rero ninyikandaho barahita bambaza ngo "Do you have BingX account?" Ndahitamo hano hasi mvuge ngo ndayifite aha hasi. Ubwo ndakanda hano rero, icyo bansaba ni iki? Baransaba UID yayo, bansabe na wallet address. Nihuse rero, reka njye gushaka BingX kugira ngo nzane UID yayo, nzane na wallet address, nkwereke uko bigiye gukorwa. Ni ugufungura BingX, nawe ushobora guhitamo iyo ushaka yose birahura. Ni ukuvuga ngo rero ukimara kuyifungura, ahantu uba ushobora gukanda ni aha ngaha. Ushobora kuza ugahita ukanda aha ngaha hejuru, aha ngaha niho wakanda, noneho wamara kuhakanda bahita bakwereka ya UID. Dore UID yanjye ubwo ngiyi hano iba yahise igaragara. Ni ukuvuga ngo ndayikopiya, nkimara kuyikopiya ndahita nyizana nyine nyishyire aha ngaha, ndaza nyishyiremo hano, dore ni aha ngaha ho kuyishyira. Noneho ngiye kuzana iki? Wallet address. Ndasubira muri BingX rero nk'uko bisanzwe, ubundi nze nkande hano handitse deposit. Ni ukuvuga ngo turakanda hano handitse deposit, tuhakande. Nitumara kuhakanda turahitamo hano handitse deposit crypto, aha ngaha tuhakande. Nitumara kuhakanda turahita tuza hano handitse muri search, aha ngaha muri aka kazu ka search twandikemo Pi. Turandikamo Pi, bahite bayiduha tuyikandeho. Nitumara kuyikandaho rero barahita baduha wallet address ngiyi, ubundi noneho duhite tuza dukore kuri copy hano tuyijyane. Icyitonderwa, bari kutubwira ngo minimum deposit ngo ni Pi 400, kandi murabyibuka ko njye mfiteho 67, ubwo ni ukuvuga ngo njye nimbikuza zishobora kutazangeraho. Amahirwe menshi ahari ni uko zitazangeraho, nawe nimba ufite munsi ya 400 ubwo zishobora kutazakugeraho, gusa ugerageze urebe. Nanjye ndi gukora ino videwo ngo ufite amahirwe ntamucike. Reka rero ubwo nkore copy njyane ino wallet address, ariko nta cyizere mfite kubera ko mfiteho iziri munsi ya 400. Ndahita nza nsubire muri BingX nyishyire hano hasi nyine ha wallet, gutya nindangiza nkande hano kuri iri bara uri kubona ryo hasi ryanditseho ngo "connect exchange". Ndahita nkanda kuri connect, ntegereze, ubwo urabona ko bikunze, dore bahise bayishyiraho tick, ubwo ni ukuvuga ngo iyi yakunze. Ubwo rero nawe ubikuze nyabuneka, dore baratwereka ko hasigaye amasaha angahe ra? Hasigaye amasaha 3 aho nkoreye ino video, ubwo abantu munkurikira gatanu ku kandi nyine ntabwo aya mahirwe abacika. Sawa, turi kumwe, ndabakunda cyane. Niba uri mushyashya, kora subscribe, wananyandikira kuri 0780457362, nkagushyira muri groupe aho uzajya ubona andi makuru yerekeranye na mining ku gihe, kandi ukaba wanambaza ikindi kibazo cyose cyerekeranye na cryptocurrency muri rusange. Sawa, mukomeze kugubwa neza.